wenda utarajya kure ubundi ko Imana ari inyembabazi, Imana ni gute yaguhana utayumviye kandi nzi ko ari inyembabazi? Okay, Imana ni inyembabazi. Akenshi burya hari igihe tugira ngo Imana yaduhannye bitewe n'ingaruka twagiye duhura nazo, ariko akenshi usanga atari ibihano by'Imana, ahubwo none ni ingaruka z'ubukererwe cyangwa se ingaruka tugenda duhura nazo bitewe n'uko tutanyuze mu murongo Imana yaduhaye tukagira ngo twahanwe. Ariko ntago uyu munsi Imana iriho igenda ihana abantu. Haravuga ngo Aburahamu arahaguruka nk'uko Uwiteka yamutegetse, ngo ariko Loti ajyana nawe. Imana yamutegetse gusiga, ariko agiye guhaguruka ajyana na Loti. Ingaruka yaje guhura nazo zo kutumvira nuko yaje guhura n'inzara. Imana yamubwiye ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzakwifuriza umugisha azawubona. Bivuga ngo mu mugisha harimo ibyo kurya, harimo ibyo kunywa, harimo transport, ibintu byose, harimo imbaraga, byose byari birimo. Ariko kuko yahagurukanye n'abandi bantu byatumye Imana imwihisha ntibanabonana. Ajya gusabiriza muri Egiputa kubera inzara, kandi Imana yaramusezeranyije umugisha. Biraterwa n'iki? Imana yari ifite ibyo kurya bya Aburahamu wenyine, ntiyari ifite ibyo kurya bya Loti. Kandi iyo iza kubiha Aburahamu, Loti yari kubiryaho, kandi ntabyo yari yarigeze imuteganyiriza. Ingaruka rero zo kutumvira Imana Aburahamu yahuye nazo ahangaha ni iz'inzara, ubukererwe, kuzenguruka, kujya gusabiriza bitewe n'iki? Yazaniye Imana abashyitsi itamusabye. Ariko Elisa we Eliya mugezeho ngo amujugunyira umwitero. Umuntu ufite kumvira nta nubwo bisaba imbaraga nyinshi cyane. We yamujugunyira umwitero gusa, umwitero ukimugeraho ngo Eliya arikomereza. Elisa ritamwibuka ati nyamuna wisiga turajyana. Eliya ariko se ubundi mugize nte? Ariko kuko ijambo ryari ryamaje kumugeraho, haleluya, yaravuga ati ntacyo noneho ngo mbabara gatoya ngende. Urumva kumvira habamo no guca bugufi. Yesu ashimwe cyane bene data bavandimwe bakunzi ba Weya TV show. Turabakiye mu izina rya Yesu Kristo kandi tubifurije umugisha w'Imana. Aha rero ni muri yasanganyamatsiko ivuga ngo bitandukaniye cyangwa se bihuriye. Aha rero niho tugira ngo tubaye ikaze mwese abakurikiranye Weya TV show, aba inshuti zacu, abakundi ibiganiro aho muherereye hose. Tubifurije umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Turashimira Imana muri iki gitondo ko Uwiteka duhaye umwanya wo kubagezaho ikimana gishize ku mutima. Rimwe na rimwe iyo waciye ubutumwa bukugeza kure, kandi ikigukomeza gituruka mu ijambo ry'Imana. Tubahaye karibu. Niba utarako subscribe kuri iyi channel n'umwanya wawe kuko uzahembukira. Sindi njyenyine rero, ndi kumwe n'abatumirwa ahangaha, turi kumwe nabo n'abantu b'abagabo batangira babibwira, niturangiza dusenge twinjire mu nsanganyamatsiko. Karibu mukozi w'Imana kuri Weya TV show. Murakoze cyane abakurikiye Weya TV show. Amazina yanjye nitwa Evangeliste Eric. Imana iguhe umugisha. Nubwo uri evangeliste, ariko ejo bundi numvishe indirimbo yawe kuri radio, ndavuga kweri uratwika. Nibyo cyane, ntabwo ndi evangeliste gusa, ahubwo ndi n'umukozi w'Imana mu ukora umurimo w'Imana mu kuramya no guhimbaza. Voilà. Imana iguhe umugisha. Wenda tuzabigarukaho turimo tubabwiraho basanga indirimbo zawe. Turi kumwe n'ubu nababwira abihuta rwose bahita bareba kuri channel yitwa Sauti ya Sifa TV, izo ndirimbo bazisangaho. Amen. Turi kumwe nanone n'umukozi w'Imana, reka nawe abibwira. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, turabakunda kandi duhora tubifuriza ibyiza. Nitwa Pastor Munyemana Prote, ngira ngo turamenyeranye ku macano atandukanye. Uyu munsi rero duhuriye ahangaha kuri Weya TV show. Uwiteka abagirire neza mu izina rya Yesu. Amen, amen. Reka dusenge rero, namwe muze tubane muri iki kiganiro. Uwera wa Isiraheli, turaguhamagaye Mwuka Wera ngo manu kubane natwe kuri TV washizeho Weya TV show, kugira ngo buri wese ahembukire
ubuhamya n'ibiganiro byose bihanyura, n'ijambo ryawe Mana reka rikomeze imitima y'abantu bose aho bari. Reka Mana kudufasha muri iki kiganiro, Mwuka Wera tuyobore mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko dufite ni ijambo riri muri Petero wa mbere ibice byaho 2 umurongo wa 8, niyo tugiye kuganirira. Biravuze ngo n'ibuye risitaza n'urutare rugusha, basitara ku ijambo ry'Imana ntibaryumvire kandi ari bo ryagenewe. Basitara ku ijambo ry'Imana kandi ari bo ryagenewe. Ngira ngo dufite insanganyamatsiko ivuga ngo ese abantu bumviye ijambo ry'Imana ni bandi? Ese kumvira ijambo ry'Imana ni iki? Reka dutangire tuganira tubaza Eriki. Iri jambo rivuze ngo n'ibuye risitaza n'urutare rugusha, basitara ku ijambo ry'Imana ntibaryumvire kandi ari bo ryagenewe. Ubu hari abantu batumvira ijambo ry'Imana kandi ari bo ryagenewe, n'icyo watubwira? Yes, abantu batumvira ijambo ry'Imana kandi ari bo ryagenewe barahari. Nibyo? Yes, barahari. Urakoze cyane. Iyi nsanganyamatsiko ngira ngo y'iki kiganiro iravuga ngo ni umugisha uzanwa no kumvira Imana. Ni umugisha uzanwa no kumvira. Yego. Bivuga ngo niba hariho kumvira, habaho no kutumvira. Yego. Umuntu ashobora guhabwa inshingano runaka, ashobora guhabwa ubutumwa runaka, ushobora kubwirwa ikintu runaka ukacyumva, ukanacyumvira, ariko ufite uburenganzira bwo kutanacyumvira. Nubwo inyungu zirimo zitandukanye, uwumviye azagororerwa, ariko utumviye hari ingaruka azahura nazo ko atumviye. Ariko ibi byose ni uburenganzira, ni amahitamo, ni umugisha uzanwa no kumvira Imana. Nusoma ijambo ry'Imana muri Yesaya, mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya mbere umurongo waho wa 19, hari ijambo rivuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ngo ariko nimwanga mukagoma. Kugoma ni ukutumvira, ni ukudashyira mu bikorwa inshingano wahawe, niko kugoma. Nimwemera mukumvira bihwanye no kurya ibyiza byo mu gihugu. None wenda utarajya kure, ubundi ko Imana ari inyembabazi, Imana ni gute yaguhana utayumviye kandi nzi ko ari inyembabazi? Okay. Imana ni inyembabazi. Akenshi burya hari igihe tugira ngo Imana yaduhannye bitewe n'ingaruka twagiye duhura nazo, ariko akenshi usanga atari ibihano by'Imana, ahubwo none ni ingaruka z'ubukererwe cyangwa se ingaruka tugenda duhura nazo bitewe n'uko tutanyuze mu murongo Imana yaduhaye, tukagira ngo twahanwe. Ariko ntago uyu munsi Imana iriho igenda ihana abantu. Mwunganire gato nanone kuri iryo jambo uvuze wasomyeho ryabisobanura neza, kuko wavuze yuko ririya jambo abantu barisitaraho ntibanaryumvire kandi aribo ryagenewe. Kandi Imana ni inshuti yacu, nta nubwo ishobora kuduhana nk'uko wabivugaga, ahubwo itugenera ikintu cy'agaciro. Rero nk'uko inshuti yawe ikugenera ikintu cy'agaciro kandi gikomeye, niyo mpamvu gisitayeho kirakugusha, ariko ukirinze neza nyine kibi cy'agaciro. Ririya jambo rero riba rikomeye, niyo mpamvu abaryitwayeho nabi nyine barisitaraho bakagushwa naryo, ariko riba ry'agaciro, ntabwo riba ryo kubica. Cyane ko ijambo ry'Imana mu Byahishuwe 3:19 havuga ngo abo nkunda ndabacyaha. Rero Imana ntabwo ijye dukubita ngo igiye guta, ahubwo ibiducyaha. Iyo umuntu acyaha umuntu naba bamufitiye. Okay, tukiri aho ngaho, hari nk'abantu mwatwereka baba barasitaye kuri iri jambo ntibaryumvire, bigatuma batabona umugisha? Kubera ko birashoboka ko umuntu uri kudukurikirana ashobora kuvuga ati sinoneho kuri sitaraho ni gute, cyangwa se ingaruka ziba ku warisitayeho kutararyumvi ni izi. None se izabaye kutarisitayeho zo ni izi? Mwaduha itandukanyirizo riri aho hantu habiri, ngo mutwereke ninde warisitayeho, ni ibihe byamubayeho, utarisitayeho nawe ni ibihe byamubayeho. Urakoze cyane mushumba, Imana ikugirire neza. Reka wenda turebe ku bantu barisitayeho, barangiza turaza kureba n'ingaruka se cyangwa se ibihombo cyangwa se
n'izindi ngorane bagiye bagira batewe n'uko basitaye ku ijambo bataryumviye. Yes. Nidushaka duhere ku mukurambere wacu wo bita Adamu. Adamu Imana yaremye ibintu byose byo mu isi. Irema ibyatsi, irema ibiti, irema ibiguruka, irema amazi, isi irayirimbisha, irangije irema Adamu kugira ngo ayobore ibyo bintu, ndetse imuha ishusho yayo. Niba yaramuhaye ishusho yayo, yari imuhaye n'ubutware. Yari umuntu ugomba kuyobora ikintu cyose cyo mu isi cyarangiza kikamwumvira. Mu gihe gitoya iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Irangije iramusinziriza, imukuramo umugore ari we Eva. Mu gihe gitoya uyu mugabo bita Adamu yirengagije inshingano ze zo gutegeka. Hanyuma ajya kumvira uwo atari kugomba kumvira, kandi amwumvira mu byo atakagombye kumwumviramo. Bivuga ngo Imana yari yashyizeho Adamu n'uriya mugore yari imumuzaniye nayo ngo agire gute, amutegeke, amuyobore. Ariko kubera ko Adamu yasitaye kuri rya jambo, kurisitaraho, nuko atigeze ahereza agaciro cy'Imana yavuganye nawe. Yamuzaniye umugore ngo amubere umufasha. Mu minsi mikeya Adamu aba ari we uhinduka ujya gufasha wa mugore, kuko uyu mugore Bibiliya itubwira ko inzoka yaje iramuganiriza, baraganira. Uyu mugore aza no kumena amabanga y'urugo ko hari ibyo atemerewe kurya. Biza kuba ngombwa ko inzoka ngo isoroma irarya, irangije ihereza umugore, nawe ararya, arangije yirukanka ashyira umugabo. Bibiliya itubwira ubwo yari yamaze kumvira tayari ibyo yahawe uburenganzira n'inshingano zo kuyobora, bisigara bimuyoboye. Byaje kuba ngombwa rero ko ingaruka yahuye nayo gusitara ku ijambo ryo kutumvira Imana, yirukanwe muri Edeni. Uwo no wa mbere. Nusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro ibice byaho 12, uzasanga umugabo bita Aburamu. Aburamu yari umuhungu wa Tera. Bibiliya ntitubwira neza ibitendo yakoze kugira ngo Imana imugirire ishyaka, ishake no kumukura mu muryango, imwijyanire mu gihugu yari yaramuremeye. Ariko Itangiriro 12 hatubwira ko Imana yamusanze, iramubwira ngo va muri Uriya Bakarudaya, usige byose, imiryango yanyu, inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nusoma ku murongo wa 4 haravuga ngo Aburahamu arahaguruka nk'uko Uwiteka yamutegetse, ngo ariko Loti ajyana nawe. Imana yamutegetse gusiga, ariko agiye guhaguruka ajyana na Loti. Ingaruka yaje guhura nazo zo kutumvira nuko yaje guhura n'inzara. Imana yamubwiye ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzakwifuriza umugisha azawubona. Bivuga ngo mu mugisha harimo ibyo kurya, harimo ibyo kunywa, harimo transport, ibintu byose, harimo imbaraga, byose byari birimo. Ariko kuko yahagurukanye n'abandi bantu, byatumye Imana imwihisha, ntibanabonana. Ajya gusabiriza muri Egiputa kubera inzara, kandi Imana yaramusezeranyije umugisha. Biraterwa n'iki? Imana yari ifite ibyo kurya bya Aburamu wenyine, ntiyari ifite ibyo kurya bya Loti. Kandi iyo iza kubiha Aburamu, Loti yari kubiryaho, kandi ntabyo yari yarigeze imuteganyiriza. Ingaruka rero zo kutumvira Imana Aburamu yahuye nazo ahangaha ni iz'inzara, ubukererwe, kuzenguruka, kujya gusabiriza. Bitewe n'iki? Yazaniye Imana abashyitsi itamusabye. Ahangaha rero ni hahandi hoze uvuga ngo birashoboka ko Imana yahana umuntu. Ntabwo Imana yari imuhanye, nta n'icyo yamutwaye, ahubwo ibyo Aburamu yakoze nibyo yahuye n'ingaruka zabyo. Uwiteka guha umugisha. Tukiri aho ngaho wenda ugifite ijambo, ubwo ushatse kutubwira ko kugira ngo Adamu na Eva birukanwe muri Edeni, ni ijambo bari basitayeho? Yes, bari sitayeho. Imana yarabahaye ngo bayobore, barangije barayoborwa, ubutware barabwirengagiza. Basitaye rero ku ijambo, uko Imana yararemye ibintu byose, irababwira iti mugende mutegeke. Ariko mu minsi mike bategekwa n'ibyo bakagombye gutegeka. Ubwo ushatse kuvuga ko hari abandi bantu birukanwe mu migisha bitewe ku ijambo bari sitayeho se? Cyane rwose. Umuntu akirukanwa mu rugo, umuntu akirukanwa mu kazi, umuntu akirukanwa muri business. Yashobora ko iri jambo se byaba rifitemo uruhare. Erega ijambo twasomye muri Yesaya igice cya 2 umurongo wa 19 habivuze. Nimwemera mukumvira egare kurya, ariko nimwanga kumvira iryo jambo mukarideviya, cyangwa se mukagira ibyo musigaza kuri ryo,
ako kanya muzahura n'igihombo, muzahura n'inkota y'ibyo muzahurira nabyo mu nzira. Nusoma irindi jambo hariya muri Samweli wa mbere mu bice byaho 15 uhereye ku murongo wa 9 uzasanga amakuru y'uyu mugabo bita Sawuli. Imana yabwiye kujya kurimbura ubwoko bari bafitanye ikibazo bw'Abameleki, yahawe inshingano zo kujya kurimbura, nibyo atumwe. Ariko Imana yamubwiye ko akuraho ikintu cyose, umusaza, umukecuru, umwana muto, umugore, byose akavanaho. Agezeyo ntabwo yigeze yumvira. Yagize gute? Yarokoye Agagi umwami w'Abameleki, arangije ngo arokora inka z'ibiduhagire, abagore babandi bameze neza, arangije avuga ngo amatungo ngo azajya kuyatambira Uwiteka. Ariko ntabwo Imana yari ikeneye ibitambo biturutse mu kutumvira. Niyo mpamvu Samweli yahise aza aramubwira ati ariko buriya utekereza ko Uwiteka yishimira ibitambo kurusha umuntu wamwumviye? Hajemo ryaje muri wa nimwemera mukumvira. Ako kanya byabaye ngombwa ko Uwiteka amurakarira, ndetse ahita ategeka ko habaho kwimika umwami uzamusimbura. Amen. Imana iguhe umugisha. Pastor Prote atweretse abantu barisitayeho. Ese haba hari abantu batarisitayeho? Nibura wowe wabwira umuntu ukurikiranye Oya TV show ngo nawe arebe uruhare yahagararamo. Eric. Murakoze cyane. Abantu batasitaye ku ijambo ry'Imana barahari. Kandi icyo nakubwira cyo wenda ngarutse inyuma gatoya, navuga yuko nta muntu Imana ijya yirukana mu mugisha yamugeneye, ahubwo umuntu we ubwo ari yirukana. Igihe cyose iyo umuntu yakoze neza nawe yumva ari confidence, ariko iyo umuntu yakoze nabi nawe yumva yumva akozwe n'isoni. Ariko nagaruka nko kuri Adamu avuze, ntabwo Imana yigeze yirukana Adamu muri Edeni, nkuko abavuga butumwa bamwe batasomye Bibiliya neza bajya bivuga ko Imana yirukanye Adamu muri Edeni. Ahubwo Adamu we akimara kubona ko yataye kumvira Imana, ubwo yagize isoni aravuga ati aha hantu Imana ni hansa ndabona nayo. Ubwo yahise asohoka muri Edeni, Imana yamusanze yamaje kujya inyuma yayo, ndetse namushakira hahandi iramubura. Rero nkuko yigeze kubigaruka aravuga ngo ese birashoboka ko hari abandi bantu bavuye mu migisha yabo kubera kutumvira? Barahari benshi cyane nyine babonye ko bidashoboka bahita bihungira. Birashoboka ko umugore atakumvira umugabo, yamara kwangiza ibintu agahita arusohokamo umugabo agasanga yagiye kare, yamaze kumucika umugabo yabimenye arahica, reka nigende yakirikana. Cyangwa se nanone ugasanga umugore yamenye ko umugabo yabyaye hanze, umugabo nawe akaza yituratura agashaka ukuntu yagararaho kugira ngo abika ubwoba mu mugore. Kuko hari abantu ushobora gusanga umugabo yabitse ubwoba mu mugore kugira ngo umugore aze kumubaza, ari mu rwego rwo gusibanganya ibintu, kugira ngo umugore atamenya ko ufite umwana hanze. Nicyo rero twadukomojeho tukomeza no kugira ngo turebe abantu bumviye Imana ndetse bakabigiramo n'amahirwe. Aho dushobora nko kureba wenda kuri Nowa. Nowa yabwiye ijambo ry'Imana arangije arigenderaho. Iryo jambo ryamuzaniye umugisha. Ijambo navuga ngo nivyo ryarinze abana be, nivyo ryarinze abahungu be, abakazana be, nivyo ryabarinze. Kubera iki? Imana yamubwiye ngo genda ufate igiti cyitwa goferi kibazemo inkuge, ntumara kuyibaza uzafatemo abana bawe n'umugore wawe ugende ubashyire muri iyo nkuge. Nta kindi Nowa yakoze, ni ugushyira abana mu nkuge gusa. Ariko hariya hantu Nowa Imana imubwira kubaza inguge, wenda twabigarukaho gato. Ubundi Nowa yiriya nguge yayibaje wenyine. Ese konzi kubaza urubaho rumwe umuntu nk'ibimugora, hari ahantu harimo izindi mbaraga? Birashoboka neza yuko Bibiliya yo ntabwo itugaragariza ko hari abantu bamufashije, ariko mu bindi bitabo cyangwa by'amateka bitwereka ko bamwe mu babwirwaga ijambo nabo Nowa yari yabwiwe n'Imana, kuko ntabwo icyo Nowa yakoze ntabwo yari yahawe, ntabwo cyari ubwiru, ahubwo ntabwo agomba kubwira bene wabo gusa, ahubwo agomba kubwira abantu bose. Rero abo batumviye bo bamufashije kubaza, ariko ntibamufashije kwinjira mu nkuge. Ushatse kuvuga ko se tuvuge nk'ubu Imana duhagurukije turimo kuvuga, uvuga ngo abari bwumvire baraza mu nguge, abatari bwumvire ntibari buze mu nguge. Nanone ushatse kuvuga ko umuntu ashobora kugufasha mu murimo w'Imana
nyuma agasigara hanze cyane rwose. n'ubu ngubu mbivuge abadukurikiye mwese abakurikiye TV show uyu munsi wa none abumvira ijambo ry'Imana muraza kujya mu nkuge mu izina rya Yesu Kristo, ariko abatari buze mu gihe nyuma y'inkuge mwe mubimenya wenda mbafasheho gatoya. Nasomye sinibuka igitabo neza, nasomye cyunganira Bibiliya, ko Bibiliya ntabwo ivuga amakuru ariyo yose. Mu bantu bafashije Nowa kubaza kandi babazanyiza imyaka myinshi harimo umugabo bita Marikusi. Uyu mugabo yakoranye na Nowa n'umwivugabutumwa, yaramufashaga mu bateruye imbaho nyinshi, mu bakubise imisumari myinshi Nyundo, uyu mugabo yari arimo. Igihe Imana yabwiraga Nowa kwinjiza ibintu mu nkuge na famiye n'inyamaswa, uriya mugabo bita Marikusi yasohotse agiye kwiyemera hanze, ababwira ngo murabizi ukuntu twabazaga muduseka, none Imana itegetse ko tugiye kwinjira, imvura igiye kugwa n'iki. Uyu mugabo yamaze agasohoka, ako kanya Imana ihita ikinga inkuge, uzi ko ariyo yayikinze. Ako kanya imvura ihita igwa. Uyu mugabo yaje akomanga ku nkuge asanga inkuge igize gute, ikinze, kandi yarabaje. yaba yarazize iki? Uyu mugabo yazize ko yasohotse. None se gusohoka ubu hari umuntu ushobora kuzira ko yasohotse mu ijambo cyangwa yasohotse mu rusengero? Murakoze cyane. aho hantu dushingiye ku ijambo twasomye gusitara, gusohoka niho gusitara nyine aba yasitaye. nicyo yasize cyonyine. ese gusitara yasitaye ku gutinda hanze. yatinze hanze. yasanze rwose urugi rwakindwa kumagata, ariko wibagiwe yuko burya mu bantu Nowa yashubije ngo sijye wakinze n'Imana yakinze. yabwiraga kuri bariya abantu bariho bahondagura bati nyamuneka kingura, twari tuzi ko ari imikino. uriya Marikusi nawe yari arimo da cyane kumva ko bari baranabaye n'inshuti, bati urankingiranye n'ukuntu twafatanyije, n'ukuntu nagufashije wakinze. ubu ushatse kuvuga ko hari umuntu watangiye akora neza, byagera finali agakora akantu kamwe kamubuza ubugingo buhoraho, cyangwa se kagatuma atagira umugisha. nusoma ijambo ry'Imana rega buriya umugabo bita Moses cyangwa Mose ajya kuzana ubwoko bw'Imana, uzi ko yahuriye n'Imana ku musozi aragiye umukumbi wa sebukwe Yetiro. arangije ngo abona igihuru cyakamo umuriro, kiriya gihuru mu by'ukuri n'Imana yari yicayemo, ku wundi Imana ni umuriro. arangije ngo atambikishwa no kureba impamvu igihuru cyaka ariko ntigikongoke. akimara kugera hafi y'igihuru, ya Mana yari iri kwaka iramubwira ngo ntugire ngo n'undi muriro, ndi Uwiteka Imana. kwetura inkweto kuko aho ugeze ari ahera. arakwetura, Imana imuha amakuru, iramubwira numvise gutaka ku bwoko bwanjye. uyu mugabo atumwa kujya kuzana ubwoko bw'Imana. Mose kubera yuko yari yaravuye mu gihugu cya Egiputa, akuweyo n'ubwoba kuko yari yishe umunyegiputa akamuhamba mu mucanga amakuru, amaze kumenya ko yamenyekanye, arangije agira ubwoba, arahunga ajya mu butayu. hanyuma igihe Imana yari imutumye kujya kuvanayo ubu bwoko, nubwo yarahawe ibimenyetso by'inkoni ndetse n'ikiganza cyahindutse cyasheshe ibibembe, ariko Imana yanyuze ikirere. Uko Imana yavuga iti turajyanye, tugiye gukorana muri Egiputa tuvaneyo ubwoko bwanjye, bari kumwe. uyu mugabo bita Mose we rero yanyuze y'ubutaka. Imana iciye ikirere. mu by'ukuri bari kumwe nayo. tubonere ko kubwira abantu badukurikiye yuko Imana nivugana nayo ko mwinjiranye mu gikorwa, nubwo utayireba ariko irahari. uriye ubutaka, yiriye ikirere, kuko biratubwira ngo ijuru n'intebe yayo, isi n'intebe y'irenge ijyayo. iri hejuru, ariko mugize gute? muri kumwe, ko ijambo riravuga ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi. uyu muntu uri kugendana nayo Imana bari kumwe. Mose ngo ageze mu nzira atangira gutekereza, aravuga ati ariko hari ahantu ndasubirayo, ingorane nahuriye nayo, bantera imijugujugu. arangije ajya gucumbika. Imana igera muri Egiputa iramubura, igaruka kumushaka, isanga aho yagize gute, yacumbitse, ishaka kumwica. ni naho yaje kuvana izina, ririya zina risobanura ngo ni umukwe uvusha amaraso, kuko byabaye ngombwa ko uwo bita Zipora habaho gukeba, yitwa umukwe uvusha amaraso. bivuga ngo rero Mose nawe yarahuye n'ingorane yo kutagira gute, kutumvira cyangwa se kugira ubwoba. ikindi, igihe kimwe bari mu butayu babura amazi,
Imana iramubwira ngo nagende abwire urutare. Mose icyo yakoze yasitaye kuri rya jambo, yabwiwe kujya kubwira urutare kuzana amazi, ariko we aragenda n'umujinya n'iki anyura imbere y'Abisirayeli arabwira ati mwirirwa mudutuka mudusebya, urutare twaruvanamo amazi. Ararwegera araruhondagura arukubita inkoni nyinshi cyane. Mu by'ukuri yabwiwe kujya kugira gute kubwira urutare rukazana amazi, ariko araruhondagura. Mu by'ukuri nawe yasitaye ku ijambo. Nusoma Bibiliya izakubwira ko ari naho Imana yahise ivuga iti cya gihugu, ntubwire iti cya gihugu, cya gihugu nakubwiraga kujyamo, iki kintu ugize gute ukoze. Ntabwo ari Imana yari imuhannye, ahubwo Mose yari ahuye n'ingorane zo kutagira gute kutumvira, ni ingaruka zo kutumvira. Yes, Eric. Uracyatufite abantu batubwira abo babyumviye bari sitare. Yes, abantu barahari benshi babwiriye umuntu bumviye Imana batigeze basitara ku ijambo, kandi batanahuye n'ingaruka mbi, ahubwo bahuye n'ingaruka nziza. Yego. Ubundi ndagira mbanze nkubwire ngo hari amarira y'ibyishimo, yego, hari n'amarira y'umubabaro. Rero abantu bumviye Imana barize amarira y'ibyishimo. Tushobora kugaruka nanone tukavuga ku mugabo witwa Elisa yarumviye. Yes. Elisa yumviye ijwi ry'Imana ryarinyuze mu mugaragu wayo Eliya. Igihe Eliya yari yahunze, yarimo ahunga Yezebeli, Imana imusanga mu buvumo, irangije amubwira ngo genda usubire inzira yose wanyuzemo, nurangiza ugende unyimikire, wenda reka mvuge Yehu. Arakomeza na Hazayeli. Yehu yagomba kuba umwami wa Isirayeli. Uriya mugabo wundi akaba umwami w'Abasiriya. Elisa nawe akaba umuhanuzi w'Imana. Ariko mu gihe Eliya yasohozaga izo nshingano kuri abo bantu bose, Elisa yahise yumvira. Tubona we nta nubwo amusutseho amavuta ngo yegere abana, nta nubwo amukozeho. Ajya kwimika Hazayeli yamugeza amusukwaho amavuta, yimika Yehu yamusutseho amavuta. Ariko Elisa we Eliya mugezeho ngo amujugunyire umwitero. Umuntu ufite kumvira nta nubwo bisaba imbaraga nyinshi cyane. We yamujugunyire umwitero gusa, umwitero ukimugeraho ngo Eliya arikomereza. Elisa ritamwibuka ati nyamuna wisiga turajyana. Eliya ariko se ubundi mugize nte? Ariko kuko ijambo ryari ryamaje kumugeraho. Haleluya. Yaravuze ati ntacyo noneho mbabarira gatoya ngende. Urumva kumvira habamo no guca bugufi. None akira aho ngaho Elisa yabwirijwe nande? Iryo jambo mbwiye ngo ryamugezeho ryaturutse ko yakiye uwo mwitero gusa gahita agenda, kandi muri minsi ushobora kujya mu musado ukavuga abantu nibaze. Nizihe mbaraga zashoboje Elisa kugira ngo ahita ahaguruka kuri Eliya? Erega reka tubanze tumenye ubusanzwe umwana wumvira agira imvugo ashobora kubwirwa n'umubyeyi we. Body language. Yes. Uburyo ushobora kumureba agahita yumva icyo umubwiye. Yes. Rero nubwo Eliya atavuze ndetse atanamukozeho, ariko iriya body language yabashije kumukangura amenya icyo Imana ivuze cyangwa se icyo Eliya avuze, kuko Imana yavugiraga muri Eliya. Ubu umwana wawe ushobora kumureba akamenya icyo uvuze utiriwe umubwira. Umudamu wawe nawe nuko. N'inshuti zawe mumenyeranye, uri umushumba mu itorero. Buriya iyo uri ku gatuti ukavuga ugakenera amazi yo kunywa, hari uburyo ureba umudiyakoni agahita amenya ko ari amazi ukeneye, abakabona azana amazi bakibaza se uriya muntu se yabonye ko umushumba yari afite inyota. Ariko mwebwe mufite uburyo mwabivuganye. Rero Elisa kumvira kwari muri we. Amen. Kwari muri we nibyo byatumye abasha kubimenya ko Imana ivuganye nawe, cyangwa se ko ari cyo Eliya amubwiye ati nkurikira. Watubwira gute, wabwira abantu gute niki cyashoboje Elisa kurangiza mission Imana yamuhaye? Hari kumvira? Yes. Nubwo ndayumvira. Icyashoboje Eliya kugera kuri mission Elisa kugera kuri mission Imana yamuhaye, harimo ko kumvira. Yego. Harimo ko kumvira, guhanga amaso shebuja, guhanga amaso uwo mbese navuga ngo uwamuhamagaye kugira ngo akomeze yumve impumeko cyangwa se amagambo aturuka mu kanwa ke. Ubwo ushatse kuvuga ko na Eliya na Elisa se? Yes. Imfura base barangana.
uretse kutubwira ko nta Eliya nta Elisa, ese kugira ngo umuntu ahinduke Elisa bimusabe kuko byanga byakunda uyu munsi uri umuhanuzi, uri umukozi w'Imana, inyuma yawe hakeneye Elisa. Ese kugira ngo Elisa aboneke kuri nge kuri bisaba iki? Kugira ngo tubwire n'abantu bakeneye kuba ba Elisa, kuko atubwiye ko nta Eliya nta Elisa. Ikizabashoboza ni kimwe, kugira intumbero. Icya mbere cyo Eliya ahamagara Elisa batangira kugendana, ahise abona impano afite. Bivuga ngo nawe yarahamagariwe kuzakoresha izi mpano, kuko ari we yaragiye kwigiraho. Ni ukuvuga ngo yarahamagariwe kuzakora ibyo ari kwiga. Ikintu kimwe rero kizashoboza ba Elisa kugira impano za Eliya ni ugutumbira. Ikindi, iyo abantu bagendana, n'umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Wirengagiza amafuti cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose uyu muntu ashobora gukora cyangwa se ashobora gusitaraho kitari cyiza, warangiza wowe ugakurikira cya kintu ugize gute umushakaho. Umenye ko Eliya yari umusaza, ariko Elisa we yari akiri umusore. Umusaza n'umusore uko byagenda kose ntibashobora kubura aho bagenda basitazanya, ariko Elisa yaravugaga ati icyo nzi cyo ibindi byose ndabyirengagiza, kuko nzi icyo gize gute, icyo nshaka ndakizi. N'igihe bajyaga gutandukana, uzi ko yabaye nk'umukoresha ibizamini, yamubwira ati Uwiteka ntumye, anamubwira nabi, uriya aramukangaraga ati ariko ubundi wasigaye ahangaha uzi ko nta mwarimu ureba neza cyane waje gukoresha ikizami, uzi ko atajya areba neza. Yaramukangaraga ati Uwiteka ntumye. Elisa nawe kuko afite icyo ashaka, abona nkurahiye Uwiteka n'ubugingo bwawe, ntabwo ndi bugire gute, ndi busigane. Kugeza igihe bamaze kugera hakurya ya Yorodani, arangije aravuga ati uyu mwana ndabona kabisa intumbere ye agomba kugira icyo asarura. Hanyuma aramubwira ati noneho rero nsaba icyo ushaka ntaragukurwaho. Elisa arangije atekereza icyubahiro shebuja yari afite, atekereza n'icyo yari afite gikeya kandi wari umukozi. Aramubwira ati niba nkugiriyeho umugisha rero, wakoze ibitangaza biriya 7, jewe ndashaka imigabane 2, ndashaka kubikora inshuro zingahe 2. Arangije ngo aramubwira ati bagahanga amaso kuri cya kindi kugeza igihe bazakibonera. Reka nguhe urugero, urabizi tujya dusengera abantu, turi abashumba, ugasanga umukobwa utazi no gusoma no kwandika, kubw'iki Imana yavuganye nawe, kubw'urugendo yakoze, kubw'imvune yavunitse avunikira mu murimo n'ubutayu yahuye nabwo. Ari mu butayu ariho aravuga ati Mana ndamushaka, urangije ubutare, utarangije ubutare ntabwo yaba gusaba ibi, ntabwo azi gusoma no kugira gute no kwa ibyo ari gusaba biraruhije, ariko natumbira, nakomeza guhanga amaso mu ijambo, nakomeza gutumbira, azagira gute, azabibona. Ugasanga twavukiye muri za nyakatsi, hahandi muzi mutirengagije, hatabaga amashanyarazi, twazunguzaga ibibingo kugira ngo tubone aho turyama, ariko ugasanga umuntu aravuga ati nutama kadasiteri y'igisenge gicuramye gutya, mbese naho ngaho. Ibyo dusaba biraruhije, kuko na ba data na basogokuru ntibabibayemo, ariko nidutumbira, haleluya, bizatubera bityo. Ugasanga umuntu aravuga ati Mana rwose ivatiri senyishaka, nkurikije ubutayu unyuzemo n'ibyo wavuganye nanjye nuko wankoresheje, ni veriti. None se wagize ngo veriti iroroshye, uzi amafaranga igura, ariko nutumbira, ugakomeza kwihanganira ijambo, birakubera bityo. Indi mpamvu Eliya yabwiye Elisa ati ibyo usabye biraruhije, biragusaba gutumbira. Ubundi Eliya yari yateganije kumuha umugabane afite 8 afite kuwumusigira, ariko ibirengaho ntabyo yari afite nyine, kandi umuntu atanga icyo afite. Impamvu yamubwiye ngo nutumbira, Eliya yari azi neza ko hari Imana ije kumutwara. Aramubwira ati nutumbira, jye nagenye kuguha ibyo nari mfite, ariko ibirengaho urabihabwa n'Imana. Yagize gute, yamanutse. Tubonereho kubwira aba bantu bajya barambirwa abashumba babo, kandi hari iby'Imana yabasezeranije
byo kubigira ku birenge bazasarura barangiza bakabarambirwa bagaca hirya tayari wamaze kudeviya n'umugisha wawe. iyo Elisa ataza gutumbira nta kintu yari kubona. mu bashumba harimo ibintu Imana yabashyizemo kandi ntabwo bazabijyana, bizafatwa n'abantu babigiye ku birenge. nagira ngo nkumenyeshe we mukozi w'Imana ufite umushumba uri kwigiraho, ufite umuyobozi wawe uri kwigiraho, ntushobora kuzagira icyo ubona utaturiweho n'uwo mushumba, kuko muri uwo mushumba niho harimo icyawe Imana yagize gute yagusezeranije. Imana ibahe umugisha. tusa nkaho tugana ku musozo. Eric, reka wongere ubwire aba bantu nanone akamaro bazaronka nibumvira ijambo ntibarisitareho. murakoze cyane. Yes. iyi migisha cyangwa se inyungu bazakura mu kumvira Imana igihe batazasitara ku ijambo ry'Imana ni myinshi cyane. twabonye wenda twagarutse nahere kuri Nowa mu bantu batigeze basitara ku ijambo ry'Imana ahubwo baryumviye. umumaro wa mbere twabonye ko byamurindiye abana n'umuryango we. nkabanje ngo mbwire umuntu uwo ari wese nawe ukurikiye iki kiganiro ko nawe niyumvira mbere na mbere tayari umuryango wawe, cyane yuko umuryango we na minisiteri ya mbere ishobora kuba yarabayeho ishyizweho n'Imana. tubona minisiteri z'ingabo, minisiteri z'iterambere n'izindi nyinshi cyane, ariko minisiteri y'umuryango famiye ni minisiteri Imana yahereyeho mbere na mbere ishyiraho. ni minisiteri yashyizweho n'Imana y'ubwayo iyayiremera. rero bivuga ngo niyo mpamvu mu kintu cya mbere umuryango wawe uzarindwa n'Imana niwumvira ijambo ry'Imana. Haleluya. kandi ntekereza yuko mu bintu byose twifuza ni umuryango mwiza, ni umugore mwiza, abana beza, ndetse ukagira abuzukuru n'abakazana n'abakwe. harimo kurama. ibyo ngibyo byose uzabisanga mukumvira. kuko umukozi w'Imana akomeza abigarukaho muri Yesaya avuga ngo nimwemera kumukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, nimwanga mukagoma inkota izabarya. bivuga ngo undi mugisha wa kabiri cyangwa inyungu ni ukurya. kurya tuzarya, uzarya neza. ariko nutumvira bino bitayari ni ugupfa. iyo utariho urapfa. iyo utariho urapfa niho hatagira undi muntu uzaho kwica, nutarya uzapfa. ariko tuzabona ibiryo mu izina rya Yesu Kristo. bene data mukurikije ijambo ry'Imana kandi mukamunaryumvira, mwitegure kurya. indi nyungu ya kabiri bazaba abantu badasanzwe. kuko Elisa hanyuma yo kumvira Imana yabaye umuntu udasanzwe. tubona ahamagarwa yari umuhinzi mworozi. ku bantu batabizi, Elisa ahamagarwa yari umuhinzi mworozi, cyane ko Eliya yamusanze mu murima arimo ahingisha ibimasa. rero bivuga ngo nawe hari ahantu Imana agusanze iza kukubwira iryo jambo. ushobora kugusanga mu bukarani wikoreye imizigo, ikakubwira ijambo ivuga nzakugira neza, wayumvira ejo bundi ahubwo aho kugira ngo ukomeze wikorera imizigo ku bitugu ugatangira kugira za rumoroki. ugatangira kugira za rumoroki, indege igahinduka bisi yawe biturutse mu kumvira Imana. iyo ni inyungu yo guhinduka umuntu udasanzwe. Elisa yahindutse umuntu udasanzwe, aba umuhanuzi, aba umuntu ukora ibitangaza. baravuze na wa muhinzi si n'umwe wirwaga inyuma y'inka, umwe wirwaga ahinga, birashoboka se nabo biyabikora. uzaba umuntu udasanzwe numvira ijambo ry'Imana. harimo guhindurwa amateka, kuva mu cyiciro ujya mu kindi. bizagukura mu cyiciro wari urimo uzajya mu kindi. havuga ngo wowe wari uri mu cyiciro cy'ubusiribateri, niwumvira Imana uzajya mu cyiciro cy'abapapa n'abamama. haleluya. kumvira Imana, wowe wari uri ku rwego rwo hasi, uri umukozi wo hasi, nushaka kuba umukirina, Imana izakuzamura winjire muri biro w'ibedeje. Imana izakuzamura. wowe wari ufite tuva mu bwiza tujya mu bundi, Imana izagukura hasi igushyire hejuru. Imana ibahe umugisha. tugana ku musozo,
nguwo rero umumaro wo kumvira imana, nguwo kandi umumaro wo kutumvira imana. Ijambo iyo urusitayeho hari ibyo utakaza, ariko iyo ijambo utarusitayeho hari ibyo ubona. Tugana ku musozo, ndagira ngo Prote dufashe gusenga, usengera aba bantu kugira ngo cyangwa se n'ikindi wakongeraho unabasengera, nk'uko muri gatatu by'ibintu bitatu bine bishobora gutuma inyungu, umugisha, atubwiye urugo, atubwiye kurya, atubwiye kugenda. Ibaza havuze ngo n'umukiri ntabwo yabadeje. Urumva ashoje abwira abantu ko ntayitakura umuntu, ntayitageza umuntu, ariko password no kumvira. Aha, noneho rero kutumvira reka nanjye nzane ibihombo se. No kutumvira Imana. Turagaruka hahandi n'ubundi twakunze kuvuga ngo nimwemera mukumvira muzarya, ariko nimwanga ni inkota. Buriya tugarutse inyuma gatoya, umugabo bita Yona, Imana yamutumye itarushishe, yamutumye inini, iramubwira ngo jya kuburira ubwoko bwanjye. Yari muhaye ahajya rwose, kandi hari rinyijyayo, ariko arangije hari bisi zijyayo, arangije aradeviya yigira hehe? Itarushishe, kandi siho yari atumwe. Ikintu yaje guhura nacyo, yaje guteza ibibazo muri rubanda. Bivuga ngo kutumvira Imana bituma hari umugisha utageraho. Hanyuma muri wa muvumo cyangwa muri ya nkota ukabera n'abaturanyi bawe n'abo musengana ibibazo. Buriya tubana n'abantu no mu rusengero banze kumvira Imana, banga kugendera mu muhamagaro neza, banga kuyiwamo neza, bahugira mu gusebanya, bahugira mu tugambo, bahugira mu matiku, kandi bari mu rusengero, ariko kuko batumviye Imana nta mugisha wo kumvira, ahubwo bo babana inkota, kandi bari hehe? Bari mu rusengero. Aba rero bateza ibibazo n'ubundi. Yona yaje gutega ubwato bwerekera itarushishe, siho Imana yari imutumye. Abantu bose bari muri ubwo bwato bahuye n'ingorane zitewe n'umuntu umwe yateje ikibazo. Rero mu kutumvira Imana harimo wowe ubwawe kugira ibibazo no guteza ibibazo imbaga nyamwinshi. Abantu bose bari mu bwato, imizigo yabo yashiriye mu bwato, bariho borohereza ubwato ngo burerembe. Abandi bagira ubwoba, barahabuka, bakuka umutima. Ikindi bamaze kumenya ko ari we uteza ibibazo, baramubajije bati wahe? Ati jyewe ndi umuheburayo nubaha Imana. Hanyuma se ubu wayubatse kweli? Arangije bati wowe urabyumva ute? Arababwira ati mu by'ukuri rero nimunterure mugire gute munjugunyemo. Yajyaga kurusha abantu ngo nibamuterure iyo yijugunyamo. Icyo ni ikindi kibazo. Iyo wanze kumvira Imana rero bituma ushobora gusabiriza, kandi wakagombye kuba abantu bariho bagusaba. Uhora mu gutelefona abantu ubasaba igihumbi, kandi ari we wakagombye kuba uriho ugira gute bakiba. Hariho arabona abantu ngo nimunterure munjugunyemo iyo yijugunyamo, mutagiye kurushya abantu. Izo ni ingaruka. Ikindi harimo no gukererwa, kandi iyo watumwe uko byagenda kose, burya umwanjiniyeri wafatanye taje aba agomba kuyuzuza. Iyo atayujuje akatwa amafaranga yagombaga kuyuzuza ntayahabwe, agahabwa undi muntu ugomba kuzuza ya nyubako. Iyo uko byagenda kose yari atumwe n'Inive, kandi niwe wagombaga kujyayo. Yaje guhura n'ubukererwe rero, iminsi yari kuzagarukira mu rugo iwe siyo yahagereye. Bitewe n'iki? Imana yaramugaruye imutegera kwa Steri yerekeza noneho Inive. Tubonera kubwira abantu ko nta Imana wayicikira. Yateze igitarushishe, Imana imushyiramo ahantu hose. Imana yafite icyakugezaho ujya, imutegera rinye noneho yerekezayo. Agenda mu ifi, iragenda imurukayo. Agezeyo byaje kuba ngombwa ko yanahiciwe n'izuba. Zari ingaruka zo kutagira gute, zo kutumvira, kuko Imana yahamwicishira izuba kugira ngo igire ikimwigisha. Ngo yaragiye amaze kuburira buriya bwoko, abwira ati nimwihane, nyuma y'iminsi 40 mutayihannye muzarimuka, bizababera bibi. Arangije Imana iti icyo ndashaka nicyo. Arangije ngo aragenda yicara iruhande rw'umurwa. Arangije Imana izana izuba rirahamwicira. Arangije avuga ati Imana, ibi ntibindutira ko wari kunyica ukandangiza. Imana ngo imeze uruyuzi
uruyuzi ngo ruraza ruramutwikira. Mu kanya gato batangiye kuryoherwa n'agacucu, Imana yohereza inanda. Inanda ni udusimba twinjira mu mizi y'ibyatsi cyangwa y'imyaka, tugaca imizi, twarangiza imyaka ikuma. Imana yohereza inanda irya rwa ruyuzi ruruma. Arangije atangira kwivovota ati Imana bimeze gute? Imana amubwira ngo aho nagira ngo nkwigishe ko nagutumye kujya kuburira ubwoko bwanjye, warangiza ukajya Tarushishi, niho nari ngutumye. Niba ubabajwe n'uruyuzi utateye, kuki jyewe ntababazwa n'ubu bwoko bwanjye? Bivuga ngo rero harimo gukererwa, harimo guhura n'ingorane, harimo kubabara, harimo inzara. Mu kutumvira Imana harimo ibihombo byinshi cyane. Niyo mpamvu mwene data, mbere yuko dusenga, niba uzi neza ko wavuganye n'Imana, Imana ikaguhereza misiyo, iyo misiyo harimo inyungu. Nimwemera mukumvira, muzarya, muzambara, muzagubwa neza, muzaramira mu gihugu, ntimuzakenyuka. Ibyo muzagerageza gukora byose bizababera byiza. Niko Bibiliya ivuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Umuntu wumviye Uwiteka rero amubera ibyiringiro, kandi ngo ibyo agerageje gukora byose biramuhira. Munyemerero dusengere bano bantu bahamagawe n'Imana, batumwe n'Imana, bafite misiyo bahawe n'Imana, kumvira no kugendera mu byo bahamagariwe neza. Mana yacu uri mwiza cyane kandi ubereye mwiza, abantu bose bagutegereje. Isi yose yuzuye icyubahiro cyawe, mu ijuru kirahasaguka, ikuzimu kirahagendagenda. Natwe turi ubwoko ronse mu bise by'amaraso Yesu yaviriye Golgotha. Mana yacu turi imbere y'ubwiza bwawe, kandi duhora turindiriye kugirirwa neza nawe. Nubwo duhura n'ingorane, tugahura n'amakuba, tugacumura, ariko tuzi neza yuko utaturengeye isoni zadukora, kandi utatubaye hafi twagaragara imbere ya rubanda batwitegeye ngo barebe gukorwa n'isoni kwacu. Ariko iyo twahagaze neza mu byo wavuganye natwe, uduha isezerano ryo kutujya imbere hataringaniye ukaharinganiza. Dusengeye umuntu wese ufite misiyo yahawe nawe, kugira ngo umushoboze mu izina rya Yesu. Nubwo amakuba n'ibyago bihari ni na byinshi, ariko ngo ukize uwo muntu muri byose, kandi urinda amagufwa ye ngo hatagira na rimwe rivunika. Bana n'umuntu wese wahamagaye, bana n'umuntu wese watumye. Icyo wamutumye umufashe kugisohoza, kandi nibwo azabona ingororano. Kwirukanya imbaraga zose z'abazimu n'abadayimoni, imyuka yose n'abagiye zose zitegera mu nzira, nitugere mu mugambi w'Imana neza. Kwirukanya imyuka yo mu kirere, kwirukanya imyuka yo mu bapfumu, kwirukanya imyuka yo mu bacurezi, kwirukanya imyuka yo mu bacuraguzi, kwirukanya imyuka yo mu barangi, imbaraga za karande n'amahembe y'ibitega, ibizamuke kuzimu n'ibyoherano n'ibitongerano n'ibitekerezwa mu mitima y'abanzi bacu rwihishwa, n'ibyo twaturirwaho byose bitubuza kumvira Imana no gusohora umugambi, byose tubitesheje agaciro. Satani imishinga wari ufite ku muntu wese wakurikiye iki kiganiro irahombye. Ibyo wibwiraga nta na kimwe kizagerwaho, kuko hari umushinga Imana itangije kuri we kandi izasohoza neza. Mana urakoze kubyumvise, kandi ukaba ugiye kurengera umuntu wese mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turabakunda, tubifurije umugisha w'Imana, kandi Uwiteka abahe umugisha mu izina rya Yesu. Shalom. Amen. Shalom. Shalom.